Nuko tuyikugiye kwita tugaruka umuntu adusabye ku makuru ya Niyobosco, amakuru ya Niyobosco ikintu kivuga nuko ashobora kuba yaratandukanye na Irene gusa nyine binavuga ko aba ari ukwitwikira bisanga bashobora kuba bakiri kumwe, ariko nyine Irene n'ubundi nkuko muyibona mwana ko Irene muri groupe yiwe ifitemo abantu baririmba cyane gospel, then ashobora kuba yaratekereje akavuga ati rero aho kugira ngo muze Niyobosco na bano kandi Niyobosco akeneye gutwika akakubitamo n'imiriro agakubitamo na za ndirimbo z'imiriro za danje, reka amenyeshe abantu ko Niyobosco tutari kumwe kugira ngo nyine azajye yitwikira njyewe mbe nifite abapeti banjye ba gospel and even kugira ngo abashe no kujya south support abone support zo kurangiza zimu supporting, ariko na muntu numwe muri aka kandi ubwo bivuga kubatandukanye wemeye kwagira ikintu avuga atavuganye na niyo na Irene no ndi still nuko ngo ashobora kwa azaguma ari manager ariko nanone ya umva PIS z'ukuntu babisobanura urumva nyine kwa kuntu umuntu ashobora kwa ari manager wa ariko nanone hari boss ushoramo amafaranga kwa ngo ikintu gihari ntekereza ko kigamijwe no kugira ngo Niyobosco abone umuntu umushoramo amafaranga, Irene aba ari manager uzajya wimanaginga ibyo ngibyo ibyo bikorwa bye byose ibintu bikomeze kugenda neza cyane ko Niyobosco n'umuhanzi w'umuhangane n'umuhanzi Irene atakitesha kabisa. Unatinda gusuhuje ni Substone ndagusuhuje ni Substone ndi Kimironko mwamaye indirimbo ya Kenny Keshat turaza kwiguhera turaza kwigwa kabisa. Okay, n'umuntu uri kuvuga ku makuru ya Kenny so turaza kuyagarukaho, ikintu gihari nuko nyine ari umusore uri kwikora ndetse kandi minsi yashize yatwaye award best male of the year 2022. Ndaza kumwese mugende mwandika message rwa tumuhanzi w'umunsi ni umuhanzi Ferrano udashaka kumenya se umuhanzi ukunzwe cyane muri class vibe ni uwuhe, ndetse kandi kugira ngo utanzaze tuhita dukubitamo nk'ingoma z'inkeshatu nizo tuzinjamo mu kiganiro cy'ubuta ndetse kandi ni nayo ndirimbo umuhanzi w'umunsi tuzaza gusigamo n'izindi ndirimbo ngaze nk'esha tuzikurikiranye, nta nubwo binasanzwe ko umuhanzi ashobora gukinwa indirimbo ze ebyiri cyangwa eshatu zikurikiranya ku muhanzi uri buhe uwo munsi turaza kuba twayimukorera kabisa. Tuhita twikomereza na update zacu tuba twaje twabateguriye, dore ko twatuye kuri indirimbo Okama agiye kuba yasohora, tuhita twigira ko bita Platini aho agiye kuba yasohora EP yitwa Baba.